Kandi nkurikije ifoto yanyeretse, shaka kurahisha. Urahita ugwamo. Yaba ari uwa danger. Umva. Numva ugiye kundusha ibyukira. Hariya nahita ngwamo fresh. Ushaje, wagiye ubimenya. Ukuntu mujya mumbunuriza sha. Ashaje rega, impinganyari yaraje. Narashaje ngo mushaka kuzarere, mushaka kuzagita akavumbura amashyi. Genda yambaye si ibintu wambaye. Ushyiraho nk'agakoti. Ariko wowe nta n'ubwenge buzi. Iki nicyo kiranyereka ko nkunda. Wowe ntabyo uzi. Aragukundira ayo makoti yacitse. Ah, yo papa. Uzabite papa. Fresh man. Uzi. Yerekeje. Agiye kureba ngo umuntu ngo yagize yakunze. Ngiye gusura umukobwa se n'ibi bikoti. Ibyanjye byose ni ngombwa ngo ubishyire hanze. Nakubwira nose ibyo bikoti ugiye kureba umukobwa. Se yamaze none kumureba. Ubu nibatakwirukaho n'ikibando. Kubibona. Inyobwa nyinshi. Ahubwo agiye kumureba. Tugiye kumureba na. Mani uri kundindira nivuga niba turajyana cyane niba tutarajyana. Hari ikindi gihe Ah, tugiye kureba uwo mubebe nyine. Ariko ari tayari. Ngiye kureba uwo mubebe mushyashya we. Ugende kanimanuke. Agiye gutereta. Kanze ibyo mwihaye sha. Ah, ibyo bikoti turareba kuri amutereta. Yari yambwiye ko turahurira ku karobine. Karobine. Uzi ukuntu igitendo ngiye gukora? Umva ngiye guhita mugwamo. Mbuye n'akabizo. Se ukungana ucyo buruzi gutanga akabizo. Kugatanga gusa se. Agatangwa. Oya, wowe tegereza ze, Eh, tegereza ze. Simwagitaga akavumbura amashyi? Ariko ubu ngubu ngiye kwitwa kabyina batetse. Wowe Kabyina batetse. n'ibyo bikoti byacitse. None ngiye guhura na sheri wanjye cyane akapa kameze fresh ibintu byose shamana yanjye sheri ndagukunda ndagukunda. Sheri wanjye nimubona ndahita muyambira yambi yambi sheri. Uzi ukuntu umukobwa yambwiye ngo nuwabye. Noneho mubonye ku foto gusa. Yaragusomye se? Wowe ntawe uzi amatara. Yaragusomye. Ibyo gusa. Ifone nyine yaragusomye. Ifone si urukumva nyine Washobora byabura. gusoma soma akabizo twumva. Ah. Wagatanze ute nka? Ahubwo reka sha reka mwana uri bubure. Ahubwo reka namuhamagara ahubwo numva ahageze mwana. Ufite ubushyuhe. Sha mister wajya ureka sha. Ufite ubushyuhe. Umuntu Ntabwo wanyweye cya kinini. biba byarababaje umuntu. Wakinyweye se? Wajya ureka sha. Ubushyuhe ufite wagira ngo. Yese nikinisha ngawe sha. Yo ntabwo ndi weho. Turebane turebane. Ejo bundi ntabwo naguhaye igikoto. Ujye umenya ko twe tuba twikuriye. Warikinishaga ndabizi rega. Ngo nari icyuki sha. Aha. Bavuga icyuki. Muhamagara. Icyuki se. Sorry. Hamagara. Ntabwo z'amayinite. Ufitemo simukadi zingahe? Ubushyuhe ufite ko wagira ngo uriyahurara. Alo? Agarayifata. Ikibazo cyawe. Sheri ugeze se? You know what I need to tell you? Umva nagutegereje ewana nanashashe ahubwo ntiwareba. Gabanya Umva. ubushyuhe. Ahubwo Sha, uri kuninza ahubwo uri kuninza. Ahubwo se ugeze he nawe rero ntabwo ujya ugira gahunda nzima. Mubwire azane na nuza. Hafi. Mubwire yibuke agakingirizo. Hafi yese. Umva se. Wibuke agakingirizo se ubushyuhe ufite. Wibuke agakingirizo. Ati ihute ihute ati ibindi turabivugana tugeza. Ubwo bushyuhe bwawe harakuva. Nako ibindi turabivugana Zana ugeza. agakingirizo ni 300. Ntabwo ntinda rwose nanjye ndi mu nzira nzi. I love you. Sha ngenda rabi. Kandi wabona nigendesha. Wagereka ko bijya Iki se? ntabwo ndi kumva umuntu. Sheri yambi yambi sheri. Stoka shitani. Ariko kumiro n'imyo y'umu. Sheri none bigenze bite? Sinababwiraga ngo afite nyasha. Sheri Ibintu uwo mukobwa bwo kuvugana nawe se. Ngaramusoma. Sha niyo warya ihene warya inzungu kabisa. Oya chéri, ni ukuri kw'Imana. Muteretaga ikigabo ngaba ndabizi. Chéri, oya chéri. Ni umukobwa wanzanyeho, uyu ni umukobwa. Chéri, ni ukuri kw'Imana, ni ukuri ndabona. Ni umukobwa. Nta n'ikibuno afite. Chéri do, ni ukuri kw'Imana byo. Umuntu utagira ikibuno mu mukobwa. Reba ubushyuhe wari ufite, ubu urabunogereza. Ni ukuri kw'Imana ndagukunda. Urajya muri salo yawe na wambwiraga ngo uramuhobera ngo ese chéri wanze no kunsuhuza. Ah no ndume none nabona kabisa. Ariko chéri ni ukuri. Amayinite yanjye natakaje. None se umwanya wanjye natakaje. Ubu utagira amabere abawe. Ariko chéri n'amabere. Ese wamamaza. Uri umukobwa. Uri umukobwa. Yego chéri. Witwa nde? Umukobwa utagira amabere se. Umukobwa utagira ikibuno. Reba imbwana wagira ngo ni umudefanseri wo mu Mavubi. Chéri uranyanze. Nakumiro none. Chéri uranyanze. Uri umukobwa wo mama. Muhobere wambwiraga ngo uramuhobere. Reba icyo gikapu, reba igikapu. Igikapu cyanjye urakishe chéri. Chéri ntukunda gukunda. Ariko njyewe urandumiye. Agenda ukora naho ubaye. Umukobwa utagira ikibuno abaho. Nta kibuno. Ariko chéri n'ibyo byawe. Afite n'ubwanwa ndagaga. Aha. Mwitegereze neza. Ufite ubwanwa abagabo. Murebe neza. Ariko chéri n'ibyo byawe. Murebe neza. Nta kibuno. Reba iyo taye. Ndumiwe noneho. Afite n'ubwanwa. Ngo ndatubura noneho iyo warandubuye ndemeye kabisa. Ndemeye. Niyo wajya ihene y'inzu. Simvana iki n'abatinganyi. Aho nananibajije ukuntu wabaye umutinganyi. None nagize ngo kifite n'amafaranga kumbi cyambaye n'ikote byacitse. Tukabwira bwira. Uvuga gutya abagabo. Urumva. Cyana. Twahumanye tujye kwa muganga. Narigize ngo gifite n'amakabwira bwira. Kazora n'amaci kwa muganga kabisa. Kone nagize ngo afite n'amafaranga. Kumbi do ari muri ibikote byaracitse ibipira abatubuzi ni gutya bameze. Nuko kumbi ibitenge. Nose kugira ibitenge ngo tubimaze. Cyane abagore banyu. Bitubuzi. Ariko iki ngiki ni uko kijya kugifunga. Ngo tubara amadeza mubeshya abantu ngo muri abakire neza ni n'agasore keza kumbi. Iki ngiki sinagishyira muri mabosoma. Cyane ubwo bubuno bwawe.